iri jambo ryo rizatubera ingingi n'urwego kugira ngo rizatugeze iwawe. Unyemerere mwami Yesu, gahunda zose turazikuragije, ubane natwe mwami ishobora byose, ni mu izina ryawe Yesu. Amen. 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 Musome mwiza naguruke Haleluya. Ngaha Yesu musome mwiza. Zaburi ya 23 reka dusome mu izina rya Yesu. Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena, anjyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Ishyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, usiza amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyumaho iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Uwiteka asumukene, aratabara, arakiza, arafasha, arabohora, azakiza ubukene. Nuko rero abaganirije ijambo ry'Imana, Uwiteka Imana niwe mwungeri wacu. Yesu nashimwe. Haleluya. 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 Imana iha umukozi w'Imana umugisha kandi